Amen, amen. Ndabona Kayishema ashobora kuba atarahagera. Turagushimye Jireni umaze kudusengera. Kandi turagushimiye nawe Claudine waturirimbiye. Ndumva twakomeza mu cyigisho nubwo umwigisha w'uyu munsi atabashije kuboneka uko byari biteganijwe. Mbese muranyumva? Yego. Yego. Ingingo y'uyu munsi iravuga ngo ukuri kuranesha. Ukuri kuranesha. Uyu munsi turakomeza mu nsanganyamatsiko twari dufite tumazemo icyumweru. Twahoze twiga iby'abahamya babiri. Ejo twabonye uburyo bazutse. Mbere yaho twari twabonye uburyo bishwe intumbi zabo zikarambarara mu nzira nyabagendwa. Ariko nyuma rero baza kuzuka. Nyuma y'iminsi itatu n'igice ya gihanuzi uhwanye n'imyaka itatu n'igice. Ibi rero twabonye yuko bishushanya uburyo Bibiliya yakumiriwe mu gihugu cy'Ubufaransa mu gihe cya revolisiyo y'Abafaransa yo mu mwaka w'1798. Ariko revolisiyo yafashe igihe kigera ku myaka icumi, ntabwo yabaye mu mwaka umwe gusa, yabaye igihe kirekire hafi imyaka icumi yose. Uyu munsi rero tujye kureba ingingo ivuga ngo ukuri kuranesha. Usibye ibitero by'umwanzi, umurimo w'Imana ku isi uzagera ku musozo unesheje. Ubutumwa bwiza bw'iteka ryose buzabwirwa abari mu isi bo mu mahanga yose, imiryango yose n'indimi zose n'amoko yose, nk'uko tubibona mu byahishuwe igice cya 14 umurongo wa gatandatu. Aha ngaha Yohana umwishuzi yari ari mu iyerekwa, maze yerekwa ngo marayika wundi aguruka aringanije ijuru, afite ubutumwa bwiza bw'iteka ryose ngo abubwire abari mu mahanga yose, abwira abari mu isi bo mu mahanga yose n'imiryango yose n'indimi zose n'amoko yose. Ibi rero bishatse kuvuga iki? Mbere y'uko Kristo agaruka, ubutumwa bwiza bw'iteka ryose bugomba kubanza kubwirizwa mu bantu bose, mu matsinda y'abantu yose yo ku isi. Gurupe z'abantu zose zo ku isi zigomba kubanza kumva ubutumwa bwiza mu rurimi rwazo no mu muco wazo. Ni ukuvuga ngo ababudiste bagomba kubanza kumva ubutumwa bwiza, abayisilamu, abakristo batandukanye n'abatagira amadini, bose bagomba kubanza kugezwaho n'ubutumwa bwiza bw'iteka ryose. Ese ubutumwa bwiza bw'iteka ryose ni ubuhe? Buvugwa aha ngaha marayika yagurukanaga agenda abubwira abo mu mahanga yose, ni inkuru yo gucungurwa k'umuntu. Inkuru y'uko twacunguwe, Kristo yaje akaducungura, kandi ko agiye kugaruka igomba kugera ku bantu bose bo ku isi, ku buryo nta muntu n'umwe uzabona urwitwazo yitwaza avuga ngo jye sinabimenye. Intambara ikomeye ihanganishije Kristo na Satani izarangira Kristo atsinze imbaraga z'umwijima. Ubwami bw'Imana buzanisha umubi, maze icyaha gitsembwe ku isi by'iteka ryose. Yashuwe 11 atangira havuga uburyo Satani yagerageje gusenya kwizera kwa Gikristo no gutsemba kwizera Imana mu bantu anyuze mu mpinduramatwara y'Abafaransa. Ariko icyo gice gisoza kivuga kunesha k'ubwami bw'Imana inesha imbaraga z'umubi nabo yifashishije bose, gitanga imbaraga ku bari mu bigeragezo bikomeye bahorwa Kristo n'ukuri kwe. Aha ngaha twabonye uburyo abahamya babiri bahamuye. Iryo ni isezerano rya kera n'isezerano rishya. Bamaze imyaka 2260. Bibiliya idakorera ku mugaragaro, itorero ry'Imana risa naho ritwikiriye we, ritabasha gukorera ku mugaragaro, ridafite umudendezo kuva muri 538 kugeza mu cya 798. Ariko inkuru nziza ni uko nubwo Bibiliya yageze aho mu by'ukuri iburizwamo cyangwa se ipfukiranwa, yaje kuzuka. Kuko mu cyigisho twize ejo kiravuga ngo abahamya barazutse, ni ukuvuga isezerano rya kera n'isezerano rishya yarazutse. Maze Bibiliya irongera kwigishwa, ubwo ni nyuma y'iminsi itatu n'igice ya gihanuzi yavuzwe nigeze gukomozaho mu kanya, ihera mu cya 793
ikageza mu cya 597 tuzi ko umunsi wa gihanuzi uhwanye n'umwaka usanzwe. Ubwo rero iminsi itatu n'igice ya gihanuzi ihwanye n'imyaka itatu n'igice isanzwe. Icyo gihe rero hari hashyizweho itegeko ry'i Paris ribuzanya iby'amadini, ariko twaje kubibona yuko mu cya 597 kira gihe hashyizweho itegeko rikumurira abantu kuba mbega bakongera gusenga uko bashaka, cyangwa se amadini akaba yakongera kubaho. Icyo gihe rero byerekanye yuko ijambo ry'Imana ritajya ripfukiranwa burundu. Ni igitabo cyarwanyijwe cyane, ariko ntikigeze kiranduka. Satani yashatse kurandura Bibiliya ariko ntiyabishoboye. Soma ibyahishuwe 11 umurongo wa 15 kugeza 18. Yahishuwe 11 umurongo wa 15 kugeza 18, twumve icyo Bibiliya itubwira. Yahishuwe 11 umurongo wa 15 kugeza uwa 18, ni cya gice tumaze iminsi dusoma. Marayika wa karindwi, aha ngaha tubona iby'impanda ya karindwi. Marayika wa karindwi avuza impanda. Mu ijuru havuga amajwi arenga ngo, ubwami bw'isi bubaye ubw'umwami wacu n'ubwa Kristo we, kandi azahora ku ngoma iteka ryose. Ba bakuru 24 bicara ku ntebe zabo imbere y'Imana, bikubita hasi bubamye baramya Imana bati, turagushimye Mwami Imana ishobora byose, iriho kandi yahozeho kandi izahoraho, kuko wenze ubushobozi bwawe bukomeye ukima. Amahanga yararakaye, nuko umujinya wawe uraza. Igihe cyo guciriramo abapfuye iteka kirasohora, n'icyo kugororeramo abagaragu b'imbata zawe bawe. Nibo bahanuzi no kugororera abera n'abubaha izina ryawe, aboroheje n'abakomeye, kandi n'igihe cyo kurimburiramo abarimbura isi. Aha ngaha se bishatse kuvuga iki? Muri icyo gihe ubwami bw'iyi si buzaba bwahindutse. Aha ngaha turabona iby'impanda ya karindwi. Bibiliya igenda itubwira amatsinda y'ibintu birindwi birindwi byagiye bibaho mu mateka y'itorero, cyangwa se bizabaho mu mateka y'itorero kugeza Kristo agarutse. Tubona iby'amatorero arindwi, ibimenyetso birindwi, ibyago birindwi n'impanda zirindwi. Impanda zirindwi rero, impanda ya karindwi ivugwa hariya ni impanda y'imperuka. Ni impanda y'imperuka izavuga ubwo Kristo azaba agarutse. Kuki bavuze ngo mbega ni impanda? No kubera iki? Kandi akaba ari naryo shyano rya gatatu. Iyi mpanda rero ya karindwi, Abadiventisti b'umunsi wa karindwi babara ko yatangiye kuva mu cya 800 mu ntangiriro, mu cya 844. Ni ukuvuga ngo niho hatangiye ubutumwa bwira abantu yuko Kristo agiye kugaruka, ko bagomba kwitegura. Ubwo Abadiventisti, itorero ry'Abadiventisti cyangwa se Abadiventisti badukaga ngo muri icyo gihe ubwami bw'iyi si buzaba bwahindutse ubwami bw'umwami wacu, intsinzi izaba ari iya Kristo. Umubi azaba aneshejwe by'iteka ryose. Yesu atsinze, Satani atsinzwe gukiranuka kunesheje. Ukuri ariko gutegeka. Tugomba gukora ibyiza kugira ngo dukurikize iri bwirizwa rikurikira. Ibyubakwa byose ku bushobozi bw'umuntu bizasenyuka, ariko ibyubakwa ku rutare, ari ryo jambo ry'Imana ridahinduka, bizahoraho iteka ryose. We Ellen White ubivuga mu Ntambara Ikomeye ku ipaji ya 210. Aha ngaha bari badusabye, nyuma yo gusoma hariya uriya murongo, bari batubajije ngo dukurikije ibivugwa muri iyo mirongo ngo ni ibihe bintu bizaba ku iherezo ry'ibihe igihe impanda ya karindwi izavuzwa. Ese ni ibihe bintu bizabaho muri kiriya gihe ubwo impanda ya karindwi izavuga, ariyo mpanda y'imperuka?
yumvise amajwi arenga ngo mu ijuru havuga amajwi arenga ngo ubwami bw'isi bubaye ubw'umwami wacu n'ubwa Kristo we, kandi azahora ku ngoma. Kandi ikindi tubona ngo bakuru 24 bicara ku ntebe zabo imbere y'Imana ngo bazikubita hasi bubamye baramya Imana bavuga ngo turagushima. Aha ngaha iyo tugeze ku bakuru 24 tubona yuko ari abantu bazamukanye na Yesu cya gihe ubwo yazukaga. Tubwirwa yuko ngo ubwo yazukaga kimwe mu bitangaza byabayeho, intumbi z'abera bari barapfuye, imva z'abera zarafungutse, maze ubwo binjira mu murwa ndetse babonekera abantu benshi. Bibiliya ntabwo itubwira amazina yabo bariya bera, ariko ubwo yazamukaga yarabazamukanye mu ijuru bajya kuba umuganura ku Mana yuko umuzuko uzashoboka. Aba bantu rero nibo bafatanya na Yesu mu murimo wo kuramya hariya hejuru mu ijuru, kuko na kera mu buturo bwera i Yerusalemu habagaho amatsinda 28 yajyaga akorerayo afatanya n'umutambyi cyangwa se n'abatambyi. Buri tsinda ryose ryabaga rifite umuyobozi waryo witwa umukuru. Aba rero nanone ubwo kiriya gitangaza cyabaga cyangwa se ubwira mpanda ya karindwi yavuzwaga ngo bikubise hasi. Dukomeze ahangaha tugana ku musozo. Aravuga ngo ni mu buhe buryo ukwimura Imana, ariko twasubiramo hejuru gatoya. Urusengero rwo mu ijuru rwarakinguwe kugira ngo Yohana aharebe. Ibyo ni byo mu bintu byabaye. Ubwo yakubitaga amaso ahera cyane yabonye isanduku y'isezerano. Mu buturo bwera bwo mu isezerano rya kera bwari bukozwe hakurikijwe ishusho y'ubwo mu ijuru. Icyubahiro cy'Imana kigaragarije hagati y'amashusho abiri y'abamarayika yabaga ari ku mupfundikizo w'isanduku y'isezerano. Muri iyo sanduku harimo ibisate bibiri by'amabuye yanditsweho amategeko 10 y'Imana. Nubwo twakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera gusa, gukurikiza amategeko y'Imana bigaragaza ko kwizera kwacu ari uko kuri koko. Amategeko y'Imana ni ishingiro ry'ubutabera bwayo. Ubu ni Yakobo bivuga mu rwandiko rwa Yakobo igice cya 2:12. Uko kuri kuzaba ingenzi cyane no kuba ingirakamaro ku iherezo ry'ibihe. Uko tubisoma mu byahishuye igice cya 12:17. Reka tuhasome. Yahishuye 12:17 aravuga ngo icyoka kirakarira wa mugore kiragenda ngo kirwanye bo mu rubyaro rwe basigaye bitondera amategeko y'Imana kandi bafite guhamya kwa Yesu. Aha ngaha haratubwira uburyo Satani azarwanya itorero rya Gikristo, by'umwihariko igice cy'iryo torero rya Gikristo kitondera amategeko y'Imana kandi gifite guhamya kwa Yesu. Iyo tugeze mu byahishuwe igice cya 19, umurongo wa 10 hatubwira ko guhamya kwa Yesu ari umwuka w'ubuhanuzi. Ibi tunabibona no mu byahishuwe 14 umurongo wa 12. Byahishuwe 14 umurongo wa 12 naho wasubiramo amagambo ajya kumera nk'aya ngaya avuga ngo aho niho kwihangana kw'abera kuri, bitondera amategeko y'Imana bakagira kwizera kwa Yesu. Itorero ry'Abadivantisite umunsi wa karindwi rero ryizera ko abangaba ari itorero ry'ukuri rivugwa. Itorero ry'ukuri ry'Imana rizaba rirangwa n'ibi bintu bibiri: gukurikiza amategeko y'Imana yose, ryigisha gukurikiza amategeko y'Imana yose uko ari 10, nta na rimwe rivuyeho. N'itegeko rya 4 rivugira abantu kuruhuka isabato naryo ririmo. Kandi nanone muri iryo turi hagomba kuba harimo umwuka w'ubuhanuzi. Ni ukuvuga umwuka w'ubuhanuzi yaroherejweyo, ya mpano y'umwuka w'ubuhanuzi imwe yavuze mu bahanuzi ba kera. Ntabwo impano y'umwuka w'ubuhanuzi yarangiranye na ba Eliya, oya, na ba Yesaya, oya. Uko umuhanuzi yagendaga yayisigiraga undi. Murabyibuka Eliya ubwo yajyaga kugenda yasigiye umwitero Elisa nk'ikimenyetso cy'uko amusigiye ubuyobozi, amusigiye impano ya gihanuzi, amusigiye leadership. Ibi rero byarakomeje mu Badivantisite umunsi wa karindwi twizera ko iyo mpano yagaragariye muri Ellen White. Aba rero dufite inyandiko ze nyinshi cyane zidufasha, zisobanura Bibiliya, zidasimbura Bibiliya, ahubwo zikaba ari umucyo mutoya uganisha abantu kuri Bibiliya ariyo mucyo munini, nk'uko Ellen White abyivugira. Ngo ni mu buhe buryo ukwimura Imana kugaragara mu mpinduramatwara y'Abafaransa
ihabanye n'ishusho y'ubwiza buhebuje buvugwa mu gitabo cy'ibyahishuwe 11 bigira icyo bitubwira muri iki gihe. Ni mu buhe buryo ukwimura Imana kuri kuntu Abafaransa muri revolusiyo yabo bigijeho Bibiliya bigirigizayo n'idini ya Gikristo? Ejo twarabibonye ko abakoze revolusiyo y'Abafaransa bavomaga ibitekerezo byabo mu bitekerezo by'Umudage, mu bitekerezo by'umufilozofe w'Umudage witwaga Yohana Adam Weishaupt cyangwa se Weishaupt, washinze umuryango witwa Illuminati cyangwa se Illuminatis, ni ukuvuga ngo ni umuryango wamurikiwe, bumvaga ko ari abanyabwenge. Nuko rero nibwo Abafaransa nabo baje gushyiraho bumvaga yuko bagomba kwimika Imana y'imitekerereze ya kimuntu, cyane cyane abafilozofe b'Abafaransa barimo ba Voltaire n'abandi aribo babikazemo rwose. Nuko ngo baza kwimika rero Imana yari ifite ishusho y'umugore, ikigirwamana cyari gifite ishusho y'umugore, aricyo bise mu rurimi rwabo ngo ni déesse de la raison. Bimuye Imana rero, ni mu buhe buryo ukwimura Imana kugaragara mu mpinduramatwara y'Abafaransa ihabanye n'ishusho y'ubwiza buhebuje buvugwa mu gitabo cy'ibyahishuwe 11 bigira icyo bitubwira muri iki gihe? Se muri iki gihe ibyabaye mu Bafaransa kiriya gihe byo bitubwira iki? Murakoze cyane, reka nsoreze aha ngaha. Ngaho ushaka kugira icyo abaza cyangwa se kunganira kuri iki kibazo agira icyo atubwira, murakoze. Niba nta wundi ugira icyo avuga, twasoreza icyigisho aha ngaha. Gusa ariko icyo tubona cyo ni uko simpamya ko mu Bufaransa ubwo bagaruye Imana abantu baba mu Bufaransa, ese nta muntu uba mu Bufaransa uri aha ngaha cyangwa se uturanye nabwo? Batubwire niba ubungubu ubwo Imana barayimitse barayigaruye muri iki gihe bimeze bite? Nge turaturanye ariko hari n'abandi benshi babaye Sidrasi ba Juri, turabana Julienne. Imana inaha ntayihari mu bazungu b'inaha ngaha mu Bubiligi, nta sha umva nta hari abapagani. Nibyo nahoze ntekereza kare, hari umuturanyi wambwiye ngo uyu munsi abakatoliki ubundi bagira ikintu cya kominiyo guhazwa, inaha rero hari umunsi w'abapagani nabo ujya kumera nka komini. Ibintu bya Satani birasa n'uko bimwe byitirirwa Imana ibindi ntibyitirirwa Imana. Ubwo rero ejo yarampamagaye ari kuntumira rwose ngo mu munsi bayita ngo lente fest, ni fete ya muri prenta, ni prenta no ndamaze se ni ibintu bijyanye ni avuga ngo ni ngo umunsi duserebra ko umwana yakuze. Ni umwana, ni nko gutamba umwana, ni abimwe Imana yajyaga ivuga ngo kumucisha mu muriro, ariko byo babikora ku buryo buri moderne. Baravuga ngo ni kimwe n'ukuntu abakatolike bajya muri kominiyo ngo ariko twebwe noneho ntabwo twizera Imana ngo ni abate, abantu babahakana Imana ni umunsi bacisha bamurika abana. Ndabona si abantu bamurikira iki? Niba mutemera Imana muba muri kubamurikira inde? Aba ngo yangu urumva ngo twebwe nitwemera Imana ngo ariko nyine ngo tugomba kubakorera nabo umunsi ngo ni umunsi umwana aba yavuye mu bwana ngo yabaye umugabo, ubwo ni umwana w'imyaka 7. Noneho nyine aramwatira ati nagira ngo mbatumire mu munsi mukuru, cyangwa ntabwo naboneka. Nuko nyine ubwo nibyo naze ntekereza. Inaha rero hari ubupagani burenze urugero, nuko ari ubupagani buri sophisticated, wa mugani buri moderne, ako ari ubupagani burenze urugero nk'abo bantu ngo birirwa. Kandi noneho nta nubwo ari famiye ibyo organiza, ni ibintu leta yoruganiza. Nk'uko hari amashuri y'abakatolike yoruganiza nyine ibyo bya kominiyo byo guhazwa, niko n'amashuri ngo y'abapagani yitwa ya leta yoruganiza iyo minsi mikuru, bakasaba abana bose ngo ababyeyi bashaka ko abana babo babakorera iyo lente fest
nyine bakiyandikisha, ubwo ni ku ishuri ry'uwo mwana byari byabaye, ko bakamumurika nyine. None naramubajije ese ko mutemera Imana, abakatolika baba bahajijwe kwemera kubera ko bemera Imana, mwebwe mumumurikira nde? Ko ntabinsubize nyine, akavuga ngo natwe n'uburyo bwacu bwo kumurikira puissance ya universelle umwana twabyaye. Ubwo rero murumva ko inaha hari ubupagani burenze urugero, burenze urugero. Ibyo navuga n'abandi nibavuga uko babibona. Urakoze. None se ubwo se Satani baba bamurikiye? Nyine byarantangaje, ni ubwa mbere nari mbyumvise. Ubwa mbere nari mbyumvise, ndavuga none se ndamukomeza ndamusobanura ngo nyine ngo ni universe, niko wabyita universelle, kumurikira umwana Imana, nako universelle umwana yaduhaye yabaye umugabo. Ubwo se ni fete ikomeye, ikomeye cyane, famiye zose zahuruye. Ni bimwe nyine muri Bibiliya bavuga ngo abana banyu ntimukabacishe mu miriro, ntimugakora imihango y'abapagani. N'ubupagani bw'ubundi bwoko. Niba utari kumurikira umwana Imana se, harimo kumurikira Yesu yenda mu rusengero cyangwa se n'ahandi mu isengesho, undi muntu waba umumurikira cyangwa se ubundi kindi kinyabubasha waba umumurikira ni ikihe? Abaye atari Satani nyine, umutware w'isi, cyane cyane si y'umwijima. Urakoze cyane Claudine, nta wundi wagira icyo atubwira. Hari ahandi hantu mwavuze ku byerekeranye n'iriya deyese dorarezo. La deyese dorarezo ubundi mu Bufaransa yarahabaga, ariko hashize imyaka itanu ihiriye muri iriya katedrali ya Notre Dame de Paris yahiye ya senka. Iyo katedrali yarahiye rwose mu bintu spectaculairement. Ariko noneho abantu ba mu Faransa bazi neza ku byerekeranye n'ibyo ngibyo bya Revolution Française n'ukuntu birukanye itorero amadini bakayirukana n'ukuntu yaje kugaruka, bavuga ko iyo deyese dorarezo bari barayishyize muri iyo katedrali, ariko ubwo yahiye ngo nimwo yahiriye. Ubwo rero sinakubeshya, sinigeze ngeramo, ariko sero abantu nyine bo mu Faransa niko batubwiye bakurikirana bazi neza kandi ibyo ngibyo byo muri revolusiyo y'abafaransa n'ukuntu itorero ryari ryarirukanywe nyine. Biratangaje inkuru yo gutwikwa kwa Notre Dame. Ibyo twarayumvise ni inkuru ya vuba, ariko gushya kwa DS de la raison ihiriyemo kuba bari bakiyifite byo ni ubwa mbere mbyumvise, ndumva ari bitangaje. Mbega ntaho bitaniye na ya nzoka ya Mose Nehushtan, yitwaga Nehushtan, imwe ya Mose, mwe Mose yakoze mwe muringa yakoze mu butayu, imanika ku giti ngo bariwe n'inzoka bose bakira. Abisiraheli bariwe n'inzoka bagakira. Abisiraheli barakomeje kuyibika bageza aho bazajya bayisenga, yaje gusengwa na Hezekiya. Bimwe urumva ko hari hashize imyaka myinshi cyane kugera ku gihe cya Hezekiya uvuye ku gihe cya Mose, barayishyize mbega nk'ikigirwamana, baragize nk'ikigirwamana barayibika mu rusengero. Byumvikanisha rero ko mu by'ukuri ubwo ni ukuvuga ku gihe cya ba Dawidi, ku gihe cya abandi bose, iyo nzoka yari igihari kuko Hezekiya yabayeho nyuma ya Dawidi. Ibi rero birerekana yuko mu by'ukuri abantu bashobora kugira ibintu babika by'ibigirwamana bagundira badashaka kureka, n'ibiri mu muco wabo, kandi ibyo bintu mu by'ukuri byararangije n'agaciro kabyo. Ariko pasiteri uzi muzi ko jyewe nabonye ibintu abapagani bakora, iyo ubyitegereje neza usanga biri paralele y'ibintu bikorerwa bikorerwa se cyangwa byatangiriye muri Eglise Katolike. Ni copie conforme, ahubwo ntekereza ko bashwanye cyangwa bashatse kuba iyo nkoraho, noneho kuko abari bo referanse yabo bakajya bagenda bakopiya kugira ngo nabo bagire ibyo bishingikirizaho. None se nk'inaha ngaha biri abakatolika bagira ngo umunsi w'abatagatifu ndakeka bawuserebura ku isi hose igihe kimwe ku ya mbere kwa cumi na kumwe, hano kuri 31 z'ukwa cumi baserebura ngo umunsi w'abapfuye. Ibyo mu katolika kandi naho nkeka ko babyizera bakabyubaha bakabyubahiriza.
ariko na n'izo leta zinaha cyangwa se abaturage binaha nabo baremye umunsi wabo ibyo bita ngo ni fete d'Halloween bakora ibintu by'abazimu ibintu ubona rwose bagakora na amadekorasiyo bagakora umunsi mukuru ngo ni Halloween bagakora ibintu wagira ngo ni nk'ibitambo bimeze nko guterekera mbese ubona ariko pi conforme none ibyo mbivugiye kuko ejo bundi numvise ikiganiro rwose cyakozwe mu Kinyarwanda bari kuvuga ngo ibintu byo gutagatifuza ibintu katolika ikora byo gutagatifuza abantu ikabashyira mu nzego ngo bava ngo mu rwego rw'umuntu usanzwe bakamushyira mu bahire bakazamuvana mu bahire bakazamugira noneho umutagatifu no ikintu cyantangaje kintera n'ubwoba numva mpinze umushyitsi ngo i Roma muri ya katedrali nini ku isi bubatse ngo harimo icyumba abakatolike bakoze umuntu wese ngo batagatifuje bafite igice cy'umubiri bamuca bakakibika aho hantu icyo cyumba ni icyumba kizwi ngo kugira ngo bagumane ngo amateka ngo mbese ngo ni amateka yabo baravuga ngo barimo bavuga cyane cyane kuri umupapa uheru wapfuye muri 2020 Jean Paul II bavuga ukuntu we ngo bafite ngo inkongoro ngo y'amaraso yiwe icyo cyumba uramutse ukinjiyemo ugasanga ibyo mu ibyo bintu ngo harimo urutoki baca igice cy'umubiri bashaka harimo urutoki hari nka Jean Paul ngo bafite inkongoro y'amaraso yiwe ngo ni amaraso bamufashe mu minsi ye ya nyuma ngo yenda gupfa amaraso harimo abafite ngo ugutwi hari uwo usanga bafite agace k'uruhu hari abo usanga barafashe iryinyo bene ibyo bintu bisanzemo mumva bidahuye na bya bindi biba mu bapfumu ibintu bicurikiranije ibintu by'iterabwoba ibintu bidafite epfo na ruguru numva rero abo bapagani tuvuga ngo bafite ibigirwamana ariko bafite n'ukuntu babihuje ni rya dini ry'ikinyoma bagenda babikopiya nabo babifitemo uruhare ntago byoroshye rero abantu baba bagomba kuba amaso bakamenya tukamenya ijambo ry'Imana rivuga iki tukamenya uko tugomba kwitwara ariko ntago byoroshye haba inahangaha ni kimwe no muri Afurika turi mu isi nuko wenda iby'inaha biba bisirimutse nta bujiji birimo cyangwa bisa neza ariko ubupagani ni bumwe mu isi hose nicyo nagira ngo mvuge urakoze cyane Epiphany ntabwo nzi neza iby'ibyo bice by'umubiri basigarana gusa icyo numvise ni uko hari muri za katedrali haba harimo yenda niba ari amagufa y'abatagatifu cyangwa uduce twabo bw'ibyo niba ngo haba harimo amagufwa cyangwa se uduce tw'amagufwa y'abatagatifu muri za katedrali ibindi ntabwo mbizi neza hari yenda hazagira ubidusobanurira kurushaho ikigaragara cyo ni kimwe gusa mu gusoza iki cyigisho ni uko ubupagani bwariho mu gihe cya revolisiyo y'abafaransa uyu munsi mu bihugu by'i Burayi cyane cyane no mu Bufaransa buracyahari mu buryo bumwe cyangwa ubundi ku buryo ubona ntacyahindutse cyane usibye yuko uyu munsi bafite umudendezo wo gusenga ariko usanga nka leta Imana idahawe ijambo cyane cyangwa se bijyanye n'Imana ariko amateka agaragaza ko biriya bintu bizisubiramo ijambo ry'Imana rizagaruka rizongera kurwanywa ndetse n'abarigenderaho nk'uko imirongo twasomye mu gihe cy'14 no mu gihe cy'12-17 ubwoko bw'Imana bukomeza amategeko y'Imana buzongera butotezwe nk'uko byagenze muri kiriya gihe cya revolusiyo y'Abafaransa murakoze cyane reka dusabe umuntu adusengere hanyuma dusoreze ahangaha ese twasaba nde kugira ngo dusengere Kamanzi uri hafi ese Kamanzi uri hafi ngo dusengere dusoze yego ndahari tuka dusenge turakunezerewe muri uyu mugoroba wa nyiringabo Imana data twese uri mu ijuru tunejejwe n'urukundo dukunda rutarondoreka izina ryawe rihabwe ikuzo n'icyubahiro
tugushimiye ibihe byiza waduhaye byo kwiga ijambo ryawe. Turagusabye ngo Umwuka w'Imana wadusezeraniye akomeze kubana natwe, kugira ngo tubashe kumva ijambo ryawe uko bikwiye, kandi tumaze kuryumva Data, udushoboze kurigenderamo. Uduhe ubwenge n'ubuhanga kugira ngo tubashe gusobanukirwa imbaraga turwana nayo, kandi ngo tubashe gusobanukirwa n'ijambo ryawe rituyoboye muri uru rugendo, ngo tubashe kubona inzira tunyura, kandi turusheho kukwitegura ku musozo w'uru rugendo tuzahabwa ikamba ritangirika. Hari ibyo twiga ntitubyumve, tukumva birakomeye kubisobanukirwa, ariko turakwinginze ngo dusobanure uko wadusezeraniye ko abazashaka ibyawe batazigera bayoba. Udufashe, ndakwinginze ngo ibihe tugere ibyo tubere iby'umumaro. Tugiye gutandukana ngo turuhure imibiri. Abinjiye mu ijoro tukugirireho umugisha, uduhe ijoro ryiza n'ibitotsi byiza. Abakiri mu mirimo nabo ukomeze kubana nabo muri yo. Cyane twese tujye dukomeza kuzirikana ko turi hafi yo gutaha, kugira ngo turusheho kwitegura. Dusezeresha umugisha wawe, kandi uzadushoboze kongera kuboneka, kugira ngo ijambo ryawe rikomeze rigwire muri twebwe. Uno munsi twitegura isabato yawe yera, tuzadiye kuyinjiramo tunezerewe, kugira ngo tuzahabwe imigisha nawe. Ugenderere buri wese rero muri twe, uzi intege nke zacu, uzi uburwayi bwacu, uzi ibyifuzo byacu, uzi ibyo dushobora n'ibyo tudashobora Data, utubere byose kuri byose. Ni uko icyubahiro n'ikuzo, ubutware no kuganza, ushimwa no guhimbazwa, bikomeze kuba iby'Imana yacu, mu izina ryiza rya Yesu Kristo tubisabye urakoze. Amen. Amen, amen. Urakoze cyane Kamanzi. Na hejo ijoro ryiza mwese. Yego, murakoze namwe.